Turabasuhuje Banyarwanda namwe Banyarwandakazi, turabasuhuje banyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda, turabasuhuje namwe nshuti z'u Rwanda. Duteraniye muri studio za radiyo televiziyo y'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda. Kuri uyu mugoroba rero tukaba turi kumwe na, nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye muri studio, ngira ngo abanze yibwire abadukurikiye tubone gukomeza gahunda zacu. Ijambo ni ryanyu. Urakoze Ngarama kumpa ijambo. Nge nitwa Nkerabibi Deo, nkaba ndi membre wa RBB, nkaba ndi umwe mu batekinisiye ba radiyo RBB. Urakoze. Murakoze cyane bwana Deo. Nanjye amazina yanjye ni Jean Bosco Ngarama, uyoboye iki kiganiro kuri radiyo televiziyo y'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda. Tukaba dufite rero kuri uyu, nk'uko nari maze kubivuga, ndi kumwe na mugenzi wanjye Nkerabigwi Deo. Tukaba kuri uyu mugoroba dufite ubutumwa dushaka kugeza ku Banyarwanda muri rusange, ku Banyarwanda, ku biyandikishije kuri iyi radiyo televiziyo, ku banyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda. Ijambo ni iryanyu, Deo. Urakoze Ngarama. Banyarwanda, Banyarwandakazi, banyamuryango ba RBB, tufashe uyu mwanya kugira ngo tubasabe kugira ngo mudufashe muri uyu muyoboro mushyashya twatangije, radiyo televiziyo RBB. Mwebwe mwese mwe musanzwe mukurikira ibiganiro byacu, turabasaba rero kugira ngo mudusange kuri uyu muyoboro, kuko umuyoboro twari dufite mbere twagize ibibazo technique. Ubwo mwari mutumenyereye kuri radiyo y'abubatsi, iteme ry'abubatsi rihuza Abanyarwanda, ariko iyo radiyo yaje kugira ibibazo technique, twimurira uwo muyoboro kuri radiyo televiziyo RBB. Turabasaba rero kudushyigikira, kuko muzi ko muri iki gihe itangazamakuru niryo fatiro ryo kumenyesha ibikorwa byacu. Ubwo rero turabasaba kugira ngo muze mudusange kuri uwo muyoboro mushyashya, radiyo televiziyo RBB, mukore subscribe, mukore share, mukore na j'aime. Ibyo rero bidufasha kugira ngo radiyo yacu itere imbere, ndetse hari n'ibyo bishobora gutuma tugera aho tutakagezeho, nko gukora biriya biganiro en direct, nko gutuma radiyo yacu nyine imenyekana mu ruhando rw'amahanga. Murakoze. Arakoze cyane mugenzi wanjye Nkerabigwi Deo ku butumwa amaze kutugezaho. Nkaba nanjye n'ubundi nshimangiye iryo avuze, ngira nti abadukurikiranaga cyangwa se abakurikiranaga ibiganiro kuri radiyo televiziyo y'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda, ko twabyimuriye ku wundi murongo mushya wa radiyo televiziyo RBB, mu magambo ahinnye radiyo TV hanyuma RBB cyangwa RBB, inyuguti ya R, B na B. Ubwo aho ngaho niho muzajya musanga ibiganiro byacu. Nkaba n'ubundi nkomeje nshimangira nti mukomeze mudufashe kugira ngo ibiganiro bibagereho ku buryo bworoshye, mukora subscribe ndetse mukora share na like. Murakoze, turabashimiye kandi Imana ibane nabo.